wavuze ko wanywa inyanja none dore uri kwireremba hejuru. Navuze ko nagukunze urw'ubuzima none dore nagurishije inzu yacu. Twari abantu ubwo twatangiraga ariko namenye ko twaje gukura birenze. Sinigeze nimajina cyangwa ngo ngire amakenga, ariko si buri kintu cyose gikorera mu mucyo. None dore ubu ndi kubyinana n'umuntu utazwi, kubw'amahirwe wawe ukaba uri gutereta. Ibintu byose byahindutse vuba, ariko nibwo buzima, nibwo buzima sheri. Urukundo rwaraje rurankikiza maze runkira hasi ariko mpagurukira ku maguru yanjye. Nibwo buzima mukundwa. Ati nahoze nihagarara rero dore ndi kubyina yantwaye wese. Ati mbambamba uyu ni nakakama. Ati mbambamba ni Camila Cabello ndetse na Ed Sheeran bakubwira bati mbambam. Kakarema gatuye Kele. Ati byari nk'ukuzimu k'umwaka ariko Imana ishimwe dore twarabirenze. Ati twari dutwaye umuhengeri tugerageza kutarohama. Ati ku butaka narabitunganyije ngeze munsi mbitunganya kurushaho. Ni hano tuba dukwiye kuba kuri byose nkeneye iteka ryose. Umpa gutuza, uhora umpa gutuza. Ati nahoze ndi uwangiza nkanangizwa. Ati buri kosa ryose ryangizaga ibihe byacu ubu nta na kimwe twabasha kugarura inyuma. Ati nibwo buzima, ati nibwo buzima sheri. Ati urukundo rwaraje ruranzenguruka runkira hasi ariko mpagurukira ku maguru yanjye. Nibwo buzima sheri. Ati nahoze mpagaze none ubu ndi kubyina yantwaye wese. Mbambamba mbambamba. Ati mbambamba. Ndirimbo nyiteye Clementine dukunda kwita Oprah ayikunda kubi kamugereho maka kama niwe njyewe. Ati ubundi kubyina, ati ubundi kubyina. Ati komeza ubyine nyine. Cabello aragira ati I see bailando. Sheeran ati keep dancing cyangwa se ngaho komeza ubyine. Ati nibwo buzima, ati nibwo buzima mukundwa. Ati urukundo rwaraje rurankikiza runkira hasi ariko mpagurukira ku maguru yanjye. Ati nibwo buzima, nibwo buzima sheri. Ati nahoze nihagarariye ubu ndi kubyina yantwaye wese. Ati none ubu ndi kubyina. Ati komeza ubyine. Ati ubu ndi kubyina undi ati komeza ubyine nyine. Ati mbambamba. Ati ubu ndi kubyina undi ati komeza ubyine. Nanjye ndubu ndi gusobanura namwe muti komeza usobanure.